Kurasana kurakomeje hagati ya M makumyabiri na gatatu ndetse na FRDC n'abafatanyabikorwa. Ahangaha urabona ni urugamba ruri kubera za Sake, ni urugamba rutoroshye mu by'ukuri, aho ingabo za M makumyabiri na gatatu zihanganye. Aha n'ingabo za FRDC ziri kumwe na Wazalendo ndetse n'abandi bafatanyabikorwa, Sadeke, South Africa, Malawi. Ibyo nibyo bihugu byaje bituruka mu muryango wa Sadeke, kuko ubundi ibi bihugu by'umuryango wa Sadeke bigera mu icyenda, ariko hakaba harajemo ibihugu bitatu gusa. Ibi bihugu rero bitatu n'ubundi bikaba bikomeje kugenda bikemangwa kuba byaraje kugira ngo ahubwo biteze intambara mu gihugu. Ahangaha rero mu by'ukuri urabona ko hari imodoka zahiye, urugamba rurashyushye hano, urugamba rurashyushye. Gukurikirana iyi video rwose ubureba ni intambara. Uyu nguyu yararira nyuma yo kureba uko yashyiraho RPG kugira ngo arase, ni nako kandi hari kuba inama ya Sadeke iri guhurira, irimo abasirikare b'Abarundi, ikabamo n'abasirikare ba South Africa. Ni ku cyicaro gikuru cya Sadeke, naho rero bari kuganira uburyo bareba uko bakora za operasiyo zatuma haboneka inzira, hagafungurwa inzira zose M makumyabiri na gatatu yafunze. Nako kandi mu by'ukuri guverineri Nshirumwami nawe akaba ari muri iyi nama, ariho bari kuganira nako bareba ko bakuraho M makumyabiri na gatatu. Izi nzira rero zafunzwe nk'uko tugenda tubibabwira, ni inzira zirimo inzira ya Minova, inzira ya Mushaki ndetse n'ijya Kirorerwa. Aha hose harafunzwe ibi rero, ndetse no hafi za Kibumba naho akaba ari neza neza ni hafi ya Goma. Bikaba rero bibatera ubwoba ko ingabo za M makumyabiri na gatatu zishobora kumanuka mu masegonda zikaba zabasha gufata umujyi wa Goma. Aha rero hakaba hakomeje kurundwa ingabo nyinshi nyinshi ziri kurundwa mu kibaya gitandukanyije Kibumba n'umujyi wa Goma. Iki kibaya rero benshi bose batinye kukirwaniramo. Ni nako kandi M makumyabiri na gatatu nayo ideployinga hafi yaho, ariko FARDC yo imaze kuharunda ingabo nyinshi ndetse n'ibifaru byinshi cyane bigenda byiyongera uko bucya bukira. Ari nako kandi hari abakuru ba FDLR nabo bamaze kwinjira muri iyi mirwano, bari mu bafatanyabikorwa bo gutegura urugamba, kuko bavuga ko kenshi bazi imirwanire ya M makumyabiri na gatatu, banashinja ko ari ingabo z'u Rwanda. Ibi rero bikaba bitagize icyo bitanga muko M makumyabiri na gatatu nayo ikomeje kuba hafi, nayo ijisho ntabwo ireba hasi, ahubwo yiteguye guhangana na n'iki gisirikare cya FRDC. Rero ahangaha urabona uyu muvugizi w'ingabo za FRDC muri Nord Kivu nawe arasohotse muri convoy ye, ari kumwe n'abasirikare. Yari arinzwe na convoy, hano hari convoy ebyiri zitambutse, eshatu, iya kane, iya gatanu. Hano niho hari kubera rero inama rukokoma y'ingabo y'abakuru b'ingabo, baje kugira ngo barebe ko bategura urugamba rwo guhangana na M makumyabiri na gatatu. Ari nako kandi na M makumyabiri na gatatu nayo irimo itegura kwihagararaho cyangwa se guhangana nabo, dore ko bo bamaze kubadetermine, bamaze kubitegura, bavuga ko bazarwana na FRDC. Ibi rero akaba ariko bigenda bimera, ntabwo bari kubasubiza inyuma habe n'agakwe na kamwe. Ni nako kandi Colonel Wiringoma umuvugizi w'igisirikare cya cy'intare za Sarambwe nawe yatangaje avuga ko byanze bikunze batazigera bigira habe na gato inyuma, ahubwo bazarekipera ahasigaye kugira ngo noneho bagende batabara abaturage, dore ko bavuga ko bo imirwanire yabo ari ukugira ngo barebe ko bakiza cyangwa se batabara abaturage barimo barengana. Ari nako kandi n'abaturage bagenda bavuga bati icyaduhaye M makumyabiri na gatatu igafata ahangaha. Nk'urugero nko mu mujyi wa Goma bo baratabaza bavuga bati dukeneye ko M makumyabiri na gatatu iza ikadukiza kuba hari abakudusahura cyangwa se batwaka utwacu. Ni nako bimeze no muri Inyanzare ho baje ku
gusa naho biba birukije bavuga bati murakaza neza, babona yemwe 23 nk'umucunguzi, niko byagenze Rwindi, niko byagenze Kibirizi, bose barishimye. Ibi rero bigahereza imbaraga n'ingufu bikomeye cyane kuri yemwe 23, ivuga ko mu by'ukuri abirwanirira baba bayishyigikiye. Ni nako hari ibikorwa byinshi bari kugenda bahuriraho, nk'ibikorwa by'umuganda, ibikorwa byo kugira ngo basanasane bimwe mu bikorwa remezo byaba byaragiye byangirika, byangirizwa kenshi n'intambara ndetse no kutabyitaho. Ubu rero M23 mu mugambi wayo iri kumwe n'abayobozi bakuru hamwe na abo harimo Bertrand Bisimwa ndetse na Kanyuka, baje kugaragara bari gukora umuganda n'abaturage. Rero turaza kureba ese mu by'ukuri ingabo za South Africa zaba zigukora uwuhe murimo kuri Repubulika ya Demokarasi ya Congo, dore ko na mu bavugwa ko bari kuhatakariza abasirikare nabo barimo, kuko ntago turamenya niba Malawi hari abasirikare iratakaza kuko nta makuru turabona. Ariko mu by'ukuri ingabo za SADC za South Africa zo zamaje gutakaza abasirikare babiri boherezwa iwabo, ariko abandi barakomereka. Ni nako kandi nubwo bohere babiri gusa, ni buryo bwa politiki bwo kudaca intege abandi, bigaragara ashobora kuba haraguye abasirikare benshi. Abasirikare rero bakaba aribo bikomeje gutera ikibazo gikomeye muri South Africa, aho bavuga ati abana bacu barahashiriye. Kuri ubu rero igiteye ubwoba kuruta ibindi byose ni uko mu by'ukuri ingabo za M23 zamaze gufata abagera hafi muri 15, bose bakaba baramaze gufatwa n'igisirikare cya M23. Rero hakaba hariho gutekerezwa ese ibi hagiye kuba iki kugira ngo barokore cyangwa se bakureyo izirambuhe z'intambara. Nyuma rero y'izo ngabo zafashwe, hari kwibazwa niba igisirikare cyangwa se ubuyobozi mu buryo bwa politiki, niba South Africa Perezida Ramaphosa azaza kuganira n'ingabo za M23 cyangwa se n'abakuru b'ingabo ba M23. Ariko M23 mu makuru twamaze gufata, hari kondisiyo yamaze gutegura, nuko mu by'ukuri niramuka irekuye bari abasirikare 13 bazabwirwa gukurwa ku butaka bwa Congo bagasubira iwabo. Ibyo rero bikaba ari ihurizo rikomeye, dore ko aba bantu bashobora kuba baragiranye amasezerano n'igisirikare n'ubuyobozi bwa Congo bwa Felix Tshisekedi, dore ko we mu by'ukuri we na Evariste Ndayishimiye bose basa naho batita ku kiremwa muntu, dore ko bohereza abasirikare bari ku rugamba nganga. Urabona ko baratwikirwa amamodoka za konvoye, n'uri intambara uko byaba kose intambara ntabwo ijya igenzu n'ubusa gusa, ahubwo intambara bari intambara byanze bikunze, ushobora kuhasiga ubuzima waba uhanganye n'ubundi cyangwa se ugize ute. Ibi rero byose nibyo tugenda tureba ese haba harimo izihe nyungu zituma igisirikare cya SADC gikomeza kugenda muri propagande ya Felix Tshisekedi ahangaha, ikarebera nko muri South Africa, ikarebera ubwicanyi buri kuba bw'abatutsi bari kwicwa b'abakongomani. Ibi rero bikaba biteye isoni kuba nk'igisirikare cya South Africa kimwe cyagihuye n'ibibazo bikomeye byo ku by'amacakubiri, amacakubiri yigeze imwe yitwa apartheid. Ibyo rero byose barabyirengagije, biyemeza kuba bahagarara bakarebera umuntu acibwa umutwe, bakarebera abahohoterwa bajyanwa mu myobo kuzirikirwayo. Ibyo byose rero ni ibintu buri wese yibaza akavuga ati se mu by'ukuri izi ngabo zaba zaraje gukora iki muri iki gice, niba zaraje kubungabunga amahoro kuki zaba zaraje kubungabunga amahoro y'abande, niba abo mu bwoko bw'abatutsi bakomeje guhigwa bukware mu burasirazuba bwa Congo. Rero turaza kureba ese mu by'ukuri abarundi bo baba bari kunguka iki, ni nako kandi bakomeza kuhasiga ubuzima. Ibi rero ni ibintu biri politiki tutazi uko byifashe, ariko amakuru atukurikirana cyangwa se tushaka kubagezaho ni uko mu by'ukuri habaye ibiganiro bihuza Felix Tshisekedi n'aba perezida bandi, kuko yagendaga akomanga kuri buri muryango avuga ati nimuntabare dore natewe. Ibi rero bikaba byaratumye hari abamwumvishe abandi ntibamwumva, kuko bari bafite ubwoba bwo kuba bagirana ibibazo na
ni ibibazo n'u Rwanda, dore ko uyu mugabo yagendaga avuga ko igihugu cy'u Rwanda ari cyo gitera inkunga igisirikare cya M23. Ibi rero bigakurizaho ko n'u Burundi burega u Rwanda ko bwaba u Rwanda rufatanya ni na Red Tabara ikabatera inkunga kuba batera igice cy'u Burundi, kuko kenshi bakunze gukora ibitero bidasanzwe i Bujumbura no mu bindi bice bitandukanye. Ibi rero bigatuma habaho kuki ku Rwanda ko rwaba ari rwo rutanga trainings zo kuba hari abajya gutraininga M23 ndetse n'ubufatanya budasanzwe, ndetse bakanashinja ko na Red Tabara ruko byifashe. Ibi rero nkibazwa, ese izi ngabo zo zikomeza kugenda zipfira hano haba hari iki? Ibyo rero bigaragara ko hari icyo baba baremeranyijeho cyatuma mu by'ukuri abantu bakomeza kuhapfa bapfira ubusa. Ibyo akaba ariko bigenda ko bikomeje kugenda bimera mu burasirazuba bwa Kongo. Icyo usabwa ni iki? Ni ugukora subscribe, comment ndetse na share kugira ngo amakuru yacu akugereho gatanu kuri gatanu.